izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Tuti bavandimwe bakunzi bacu, Shalom. Nimugire amahoro. Padiri Dominique uri hano i Roma ubasuhuza kandi ubifuriza icyumweru cyiza cya 16 mu byumweru bisanzwe. Murakaza neza mwese muri gahunda y'umugisha. Tubagezaho uko bwije n'uko bukeye mu buzima bwanyu bwa buri munsi, umugisha ubaherekeza, umugisha uguma kuri mwe kugira ngo mushobore kugubwaho cyangwa se mushobore kubeshwaho na Nyagasani, mvuga rumwe na Kristo ubahamagara kandi wifuza ko muguma mu murongo we, bityo namwe mukagubwaho ibyiza byose mwifuza. Buri wese rero muri mwe tumuhaye ikaze muri iyi gahunda. Reka twongerere dusabire hamwe imbabazi b'ibicumuro byacu, twihane, twicuze, bityo Nyagasani kuko atugira ubuntu maze umugisha we udusesekareho dutuje. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani, ibyaha nakugiye byose ndabyanze, yuko bineranya nawe bikadutandukanya n'unzu ukandengera iteka, kandi abyangira ko byishyuye Yezu Kristo umwana wawe ukunda, dawe binyize sinshaka kubisubira ndashaka uwawe. Amen. Isomo ryo mu gitabo cy'Intangiriro mu twa 18 umurongo wa mbere kugera ku wa 10a. Muri iyo minsi Imana yongera kubonekera Aburahamu ku biti by'imishishi bya Mambre. Aburahamu yari yicariye ku muryango w'ihema rye igihe cy'icyokere cyo ku manywa y'ihangu, ngo yubura amaso abona abagabo 3 bamuhagaze imbere. Ababonye ava aho yari yicaye ku butaka, aravuga ati, shobuja, niba ngize ubutoni mu maso yawe, ntuce ku mugaragu wawe. Nibazane utuzi mwoge ibirenge, muruhukire munsi y'iki giti. Mbazanire n'igisate cy'umugati, musama agatima mbere yo gukomeza urugendo, ubwo mwanyuze hafi y'umugaragu wanyu. Baramubwira bati, kora uko ubivuze. Aburahamu yihuta agana ihema asanga Sara, aramubwira ati, gira bwangu wende inshuro 3 z'ifu, uyikate maze wotse utugati. Hanyuma Aburahamu yirukira mu bushyo bw'inka, afatamo akamasa gashishe karyoshye, maze agaha umugaragu we ngo yihutire kugatunganya. Yenda amata n'amavuta n'inyama z'ako kamasa yateguje arabibahereza, we ahagarara munsi y'igiti iruhande rwabo. Barafungura. Nuko baramubaza bati, Sara umugore wawe ari hehe? Arabasubiza ati, iri hariya mu ihema. Uhoraho ati, nzagaruka undi mwaka icyo gihe Sara umugore wawe azaba yarabyaye umwana w'umuhungu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Kuko uri hafi yacu Nyagasani, dufashe kwibanira nawe. Uhoraho ninde ukwiriye kwinjira mu ngoro yawe? Ni umuntu utajorwa mu mibereho ye, agakurikiza ubutabera kandi akavugisha ukuri ku mutima we. Isomo ryo mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo n'umwandiki Abanyakolosi, umutwe wa 1 umurongo wa 24 kugera ku murongo wa 28. Bavandimwe, ubu rero nshimishijwe nuko mbabara ari mwe ngirira, maze ibyari bibuze mu mibabaro ya Kristo nkabyuzuriza mu mubiri wanjye, mbigirira umubiri we ari wo Kiliziya. Koko rero nabaye umugaragu wa Kiliziya, biturutse ku murimo Imana yanshinze muri mwe, n'uwo kubagezaho byuzuye ijambo ry'Imana, mbamenyesha ibanga ryari ryarahishwe kuva kera kose no mu bisekuruza byose, none rikaba rimaze guhishurirwa abatagatifujwe bayo. Niba Imana yishakiye kumenyesha ikuzo n'ibyiza bitagereranwa, iryo banga rizanira abanyamahanga. Kristo ari muri mwe, we uzaduhesha ikuzo twizeye. Kristo wonyine ni we twamamaza, tuburira buri muntu kandi tumwigisha ubwenge bwose, kugira ngo buri wese tumuhindure intungane muri Kristo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Luka umutwe wa 10 umurongo wa 38 kugera ku murongo wa 42. Muri icyo gihe Yesu akomeza urugendo n'abigishwa be,
agera mu rusisiro, maze umugore witwa Marita aramwakira. Yari afite mwene nyina witwa Mariya, akaba yicaye iruhande rw'ibirenge bya Nyagasani, yumva amagambo ye. Marita we yari ahugiye mu byo gushaka amazimano. Ageze aho araza abwira Yezu ati, mwigisha, ntacyo bikubwiye kubona murumuna wanjye amara imirimo yose? Mubwira aze amfashe. Ariko Nyagasani aramusubiza ati, Marita, Marita, uhagaritse umutima kandi urayibikanwa na byinshi, nyamara ibyangombwa ni bike ndetse ni kimwe gusa. Mariya rero yahisemo umugabane mwiza udateze kuzamwamburwa. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Gira neza wigendere, kandi neza uzayisanga imbere. Nshuti bavandimwe bakunzi bacu, nimwongere mugubwe neza, mwebwe mwakira inyigisho, mwebwe mu buryo bw'umwihariko musiga komanteri hepfo aho ngaho, haba kutwereka ko muhaye agaciro uyu murimo natwe tuba twabafashe uyu mwanya kugira ngo tugire icyo tubategurira, namwe mukavuga muti yego, mutanga izo like, mugatanga izo komanteri hasi, mukandika bikagaragara. Mwarakoze, kandi Nyagasani akomeze yumve buri muntu wese isengesho ashyira hepfo aha ngaha. Nababwiye ko iteka aya masengesho tuyafata, twamara kuyashyira hamwe tugakora resume. Iyo dutuye igitambo muri iyi kiliziya turiho, twongera gusabira ayo masengesho muba mwanditse hepfo aho ngaho. Nyagasani mwese rero akomeza abagire neza. Twumvise yaba mu ivanjiri no mu isomo rya mbere icyo twakwita icyita rusange. Icyita rusange, abize imibare mushobora kukibuka, ariko twivugire icyo ahuriyeho. Aburahamu ari kugira neza, ba bagabo mwumvise abitira, ariko mu kugira neza nyabusa abwiwe ijambo rya nyuma, ijambo ry'umugisha. Uraza kuryumva no mu ivanjiri. Marita na Mariya basuwe, umwe ari iruhande rwa Yezu arimo kumwitaho aganira, undi nawe agiye gutegura amafunguro. Ariko Marita agizemo akantu ari gukora. Murabizi imirimo yo mu gikoni kwivuna iravuna, cyane cyane umushyitsi nka Yezu wese yaza gusuye byagenda gute? Umushyitsi iyo yagusuye kandi ukamuha agaciro aravuna kumutegurira. Njya mbona hano nk'iyo umushyitsi iyo wasuye ahantu, hano abataliyani bagira uburyo barya mu mafunguro yabo, ariko barya mu maseri. Ni ukuvuga ngo bashobora kuzana ibiryo bya mbere waba utarabimenyereye, wenda waravukiye ahantu bashyira ibiryo ku isahani imwe, nawe ukiseriva bwa mbere ukabishyira ku isahani ukagira ngo birarangiye, ukaba wahaga mbere utari ubiteganyije, bazana ibya kabiri, cyangwa se ukaba uranahasebeye bitewe ko utari uzi uburyo. Urabizi ko ubundi ugiye ahantu bwa mbere bakagufungurira, ntugomba kwihereza bwa mbere, ugomba kubanza no gukopera ukareba abantu barya bati, bafungura gute, ni gute se, inshuro ya mbere se bashyiraho ibiryo bingana gute, bigiye gute, ukagenda ubakopera iyo utabimenyereye, kuko buri gahugu n'umuco wako. Hano rero batangira mu maseri, barya bakita ngo ipura ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane, iya gatanu, iya gatandatu, hari igihe bagera ku ya karindwi, ukabona bifashe nk'amasaha angahe, nk'abiri bari kurya. Waba waramenyereye nawe nk'ahantu wavukiye nko mu giturage cyangwa he, ukubita ibiryo abandi bavuga imyaka, mu minota 30 ukaba uvuye ku meza cyangwa 20, yenda n'ubukene nta n'ibyo ufite, ukabona uguye aho hantu bikaba imbusane. Yezu rero nawe arimo gusura. Nicyo tugiye kureba rero, tubyibuke neza ko biri muri wa mujyo. Ku cyumweru gishize twumvise umusamaritani w'impuhwe wagize impuhwe agatabara, kandi yahakuye umugisha, n'ubwo ivanjiri itatubwira byose. Yaratabaye mu gihe abaherezabitambo barimo bihuta ngo barajya gutura ibitambo. Tugiye kureba rero icyo twakwita ijambo riherekezwa n'iki, n'igikorwa cyo kwita majesite agakorwa. Kuvuga ni kimwe, no gukora n'ikindi. Nicyo rero tugiye gusesengurira hamwe, bana b'Imana. Ku cyumweru gishize nibyo nahoze mvuga, Yezu yatubwiye uriya muherezabitambo arajya kubaha itegeko. Itegeko ni iki? Ni amagambo, kuko ngo handitswe, havuzwe,
hatangajwe itegeko ni amagambo, uriya ari kujya kubahiriza amategeko, ariko umusamaritani mwiza we ntabwo agarukira ku magambo yanditswe, arayashyira ku bikorwa. Ko niyo mpamvu ivanjiri yatubwira ngo ni ukuba bugufi abababaye. Uriya nkomere, uriya muntu waguye mu gice cy'abajura, bakamwambura utwe, bakamukomeretsa, bakamugira intere. Igikorwa, umusamaritani yavanye ijambo arishyira mu ki? Mu bikorwa. Kandi ijambo ry'Imana riduhamagara ngo nidushyire mu bikorwa ijambo twumvise, ijambo twabwiwe, ijambo twabibwemo, ijambo twamamajwemo, kurishyira mu bikorwa. Umusamaritani w'impuhwe, ni nako tumwita, yabishyize mu bikorwa. Ariko uyu munsi utitonze wavuga uti hagiye kuba imbusane, bigenze biti kwa Yezu, kuko urwo rukundo yagaragaje umusamaritani mwiza, uyu munsi wagira ngo Yezu arabirinduye. Uti kubera iki? Marita, Yezu ageze iwabo, agaragaje urukundo, ajya mu gikoni gutegura, ni ibikorwa, gutegura ibiryo, gutegura amafunguro, ni igikorwa gifatika. Mu gihe Mariya we agiye kwicara iruhande, ari mu magambo, icyo twakwita contemplation, abuvuga igifaransa, hari icyo bita action, igikorwa, akaba na contemplation, kuzirikana, kuba bugufi, gutega amatwi, kwitegereza, ugashengerera Yezu. Ni ibikorwa bibiri. None tukatwumva ko iriya jambo rya nyuma Yezu yavuze ngo Marita we, Mariya yahisemo umugabane mwiza udateze kuzamwamburwa. Aho ushobora kwibaza ute se Yezu ari gushyira imbere Mariya akabatesheje agaciro, cyangwa se agaye, cyangwa se asuzuguye Marita warimo umuhibikanira mu gikoni? Icyo ni ikibazo buri muntu wese wakwibaza, biterwa n'isesengura miterere ukoze umurongo ku wundi, cyangwa se bikaba byaterwa n'inyungu ushaka kubibonamo. Ariko turaza kubona amaherezo ko atari byo, ko isengesho Marita yarimo yitegereza, asingiza, atega amatwi, yumva, ashengerera Yezu. Undi nawe yarimo ategura amafunguro. Bose turaza kubona ko ari umugisha, kuko na Aburahamu mu isomo rya mbere nk'uko twongeye kubigarukaho, nawe niyarebye, ntiyagumye ku magambo gusa, ahubwo yemeye gutegura amafunguro. Muvandimwe, turabona Marita abwira Yezu ngo ese ntacyo bikubwiye kubona murumuna wanjye amarira imirimo? Ntacyo bikubwiye kubona Marita amaririye imirimo yose? Mubwire aza mfashe. Mu ijambo Yezu asubiza ngo urahibikanywa na byinshi. Kwibikanywa no kugira iki? Kwibikanywa nuko icyo bita activisme, ni ugukora ariko karenze, ugasanga uri kwiyuha byakaze, kugira ishyaka rirenze. Ngo Yezu akamubwira ati ufite ishyaka rirenze, ariko yahisemo umugabane mwiza. Ishyaka rirenze ni dusesengura, tubona ko ikishi inyuma y'ishyaka rirenze ni ikihe? Ishyaka rirenze rya Marita rishobora kuba ritarimo ya serivisi, cya gikorwa twahoze tuvuga, kuko iyo ugira ngo yarahangayijwe no gutanga serivisi nziza, gufasha ibikorwa byiza ku bashyitsi, ubundi kuki ataje ngo mbere yo kubyinjiramo abaze Mariya ati tugabane imirimo gute? Kuko burya n'umushyitsi akenera umuganiriza. Nese mwese mwajya mu gikoni, umushyitsi mukamureka hanze? Kuko n'ikibazo yarabaje nta shingiro cyari gifite. Umuntu ashobora kwibaza ati kubera iki iyi myitwarire? Marita bigaragaza nk'umuntu wiharira imirimo, kwiharira imirimo. Hari umuntu uzasanga, sinzi na mwari mwabibona, ukabukorana n'umuntu mu kazi, haba mu mirimo, mu nzego murimo zose, zaba izo mu by'Imana no mu bitari by'Imana, mukamukorana n'umuntu muri babiri, ariko ukabona umuntu umwe yigwijeho imirimo kugira ngo agaragare neza, ndetse akaba yanyura n'inyuma akavuga, yareba warebye hirya, wowe kwita yenda kuri n'umunebwe da, reka tubyite gutya, akaba yavuga rero nyakubahwa mubyeyi, muyobozi wacu, ibi bintu ubona ni njyewe ubikora njyenyine, kanaka se ko aba yagiye, aba yatembereye, abari mu kabari, abari n'abandi basohotse,
abari mu bindi akakuregusiriza da, akakurega we. Kandi niyigeze nakubwira ati ariko reka dukore gahunda, dukorane dute, ibi bikorwa tubikore dute, wakakurya nk'ubwenge akakujijisha, imirimo akayirundaho agakora kugira ngo agaragare neza. Yabona n'akanya kandi wa wundi yigaragazaho neza yaba atazi kureba kure, dore ko hari abantu batazi kureba kure bashobora kuba bayobora abandi ariko batazi kureba kure, abari kubajijisha ntibabivumbure. Yaba atazi kureba kure akaba ati ntubona se, ndetse akaba ati ariko sha wowe ukora iki ko mbona akana kari uvunika kuyongeze hano nsanga ari uri gukora, naho undi afite ibanga, afite icyo acunga. Uzareba mwe hari abantu babona imyanya ikomeye bazamuka mu nzego bitewe no kwibonekereza. Iriya migirire, iriya mikorere ya Marita harimo kwibonekereza. Kuko Yesu ntabwo yapfuye kumubwira ngo Marita we urahibikanwa na byinshi. Ijambo kuhibikanwa ari byo mu cyakarongo, guhibikanwa niryo naciye akarongo nanjye hano. Guhibikanwa urwo uvuye hariya uteruye inyanya, uzanye amasosi, uzanye iki, urabona mu gikoni, sinzi niba mu gikoni muhazi, bitewe ko n'ahangaha rero abapadiri bitekera byose ubyikorera. Nanjye mu gikoni umunsi umwe nzabatembereza mu gikoni mbere ku buryo bateka, ugasanga utuntu twose. Ariko tuvuge nkatwe hano uko tubana hano mu rugo, dushobora kujya ibihe ngo duteke, ariko hari n'igihe bigera igihe tugatekera hamwe. Umwe akavuga ati wowe ukora iki, bitewe ko aba ari igikoni kinini, akavuga ati wowe ukora iki, n'abandi nanjye ndaba nkora iki, n'undi aba akora iki, tukagabana uburyo tugiye guteka vuba iyo dushaka kwihuta. Rimwe kabiri umwe agakora ibi, undi agakora ibi, undi agakora ibi, undi agakora, tugasangirira hamwe akazi. Icyo ni twita kugabana akazi. Ariko ikigaragara ni uko Marita ukurikije iriya vanjiri uko imeze, ashobora kuba yaryarye nde Mariya akabyikwizaho kugira ngo agaragare neza imbere ya Yesu. Bimeze nk'ibyo babigisha amategeko, bagaragara ko bubahiriza amategeko, ariko wareba icyishe inyuma ugasanga ayo mategeko bari kuyashira imbere, ariko nta na rimwe nta gikorwa gifatika bakora. Kristo Yesu akuzwe. Ibi rero nk'uko nari mbivuze haruguru, byongera kugira imbaraga iyo tubona uburyo aza atabwira Mariya. Mu by'ukuri yaza ko harimo n'urukundo, yari kubwira Mariya ati kwa kundi umushyitsi yaje iwanyu, hari uburyo ujomba wa wundi mugenzi wawe nk'akara ati ngwino nkubwire ku ruhande bigende bite, kariya kantu ati wakwibutsa ukanzanira akantu yenda nk'akunyu ku gasantere ko kashize twabonye byarangiye, genda uzana akunyu. Noneho we aho kugira ngo abwire umuvandimwe we aza amufashe mu bukristo neza mu cyubahiro, abwiye Yesu. Aho rero nakwereka ko edaheri byarangiye gupfa umushyikirano, imibanire mu bavandimwe yarangije gupfa. Bavandimwe rero natwe dushobora kuba tubaho gutya, ariko tukibagirwa umugabane wacu udukwiriye. Umugabane mwiza ni ukuba iruhande rwa Yesu. Marita nawe hano mubyumve neza, nimuvuge ngo kuba iruhande rwa Yesu utega amagambo ye nibyo byiza kurusha gukora uriya murimo yakoraga ategura umushyitsi. Ahubwo umurimo mwiza kandi ukozwe neza utera ibyishimo. Ariko icyagaragaye ni kimwe, nuko Marita we aho yabyikiye, we imyitwarire, amagambo yagiye atangaza niyo yagaragaje ko icyari cyihishe inyuma atari n'ubundi gukora Yesu gusa, ahubwo hashobora kuba hari harimo amakuzo ye nka mwene muntu. Kuba rero muvandimwe Marita yakira Yesu nitubifate nk'aho ari ishyano ryaguye, ahubwo bose hari ubwuzuzanye. Ariko tukamenya ni gute dusanga Yesu, ni gute tuba iruhande rwa Yesu. Ni hari igihe se namwe mwibaza usanga imirimo tubamo tuvuga ngo turi gukora iby'Imana ariko tukabikora nabi ari inyungu zacu. Kuba iruhande rwa Yesu rero biruta byose. Ariko bose ntabwo Yesu avuga ngo wowe ntiwakoze neza, wowe wakoze nabi. Oya, bose bafite agaciro, kubera ko ijambo
kumva na Yezu n'ibikorwa by'urukundo dukora kubera Yezu, byose byubaka ubuzima bwacu. Ni nayo mpamvu mu isomo rya mbere twabonye Aburahamu yakira bari abagabo batatu, arabakira iwe mu rugo, barimo bihitira, arabitegereza ati nimuze mbazimanire. Nk'uko na Marita nawe yagize ishyaka akazimanira Yezu, nicyo kigiye kutwereka ko kuzimana noneho bya bikorwa ko ari byiza, kandi natwe tugomba kuzimanira abandi, tukareka ubusambo buturimo, kuko hari abantu bifitemo ubusambo muri bino bihe, abantu aho kugira ngo basangire n'abandi bakigiramo ubushambo. Ibintu birarerega muri iyi si, ahubwo ikizana ubusambo ni iki? Ibintu muri biri mu iyi si ugereranyije n'abaturage bayituye, tugabanyije twese tunganya, twagira icyo tubona kandi cyatubeshaho igihe kirekire. Ariko hari abigwizaho. Aburahamu arakira abagabo batatu, abamarayika y'Imana arakira, ariko mu kubakira mwumvise ikaba itungo ryararitanze, agafuke byose atunganirije, kubera ateguriye abashyitsi. Bamubwiye ijambo ryiza mu maherezo ngo umwaka utaha tuzagaruka iki gihe, Sara wawe utari kugaragara. Ko bamubaje ngo Sara ari hehe, ari imbere, kubera ko kubona Sara atari afite urubyaro, akuze nta rubyaro afite, byari biteye ipfunwe nk'umugore kujya mu bandi, ariyo arihugitse afite ikimwaro. Sara ari he, ariyo, humura, umwaka utaha nk'igihe iki n'iki azaba afite umwana. Ngiryo rero ingaruka nziza zo kugira neza. Niyo mpamvu nabatangiye mbabwira ngo gira neza ubundi wigendere, gira neza iteka ryose. Kristo Yezu akuzwe. Ndakwifuriza kugira neza igihe cyawe cyose. Nyagasani azabiguheramo umugisha, Nyagasani azakwitura. Nta muntu n'umwe wagize agira neza ngo bihe, ariko nanone abagira nabi. Aho nagereye kuri iyi YouTube, njya nkunda kubinyuzamo ariko nkavuga ngo sinshaka gutanga ingero, ariko nagereye kuri YouTube nahuye n'abantu bahemukiye abandi, nkemera nkafata, kuko iyo umuntu abimbwiye akantekereza inkuru, nshyira nomero hasi abantu bakambwira, mfata umwanya wo gukora nk'akantu k'ubushakashatsi gatoya koroheje, ariko rimwe na rimwe nkabona koko abantu bahemukiye abandi. Mbega abantu nyiri muri paruwasi bisanzwe sinari nakabonye abantu bahemukira abandi nk'abo namenye ngeze kuri YouTube yo. Kandi ubuhemu buri mu ngeri zose, ndivugira mu ngeri zose kugira ngo mwumve icyo nshaka kuvuga, buri mu ngeri zose. Mbega abantu bagurisha abandi, mbega abantu bahemukira abandi, mbega abantu hari abantu uyu munsi bababaye, hari abantu uyu munsi bikoreye imitwaro, hari abantu uyu munsi barira igihe kirekire kubera bahemukiwe n'abandi, batanzwe n'abandi. Bamwe bakavuga ngo bakorera Imana, bandi ngo n'ab'Imana. Bikoreye ubugome gusa, abo barahari. Nuko yenda hari abantu baceceka bitewe ko twakuriye mu muco wo guceceka, tugaceceka tukanga kuvuga ngo tutagira gute, ariko se uzakomeza ugere nabi baguhishire bikugeza ryari? Hari igihe bizavugwa, kandi hari abamenyereye kuvugwa nabi nta kibazo. Hari bamwe rero batamenyereye kuvugwa nabi kandi bagira nabi. Umunsi rero byaturitse bizagenda gute? Mba ndi kwivugira kugira ngo abana, hari igihe ingero zizaza, hari igihe abantu bazazana ingero bakazana ubuhamya, hari igihe baza kugira gutyo usanga ahantu uhahungabanira. Dusabe Nyagasani yo kugira neza igihe cyose, ibikorwa tubihuze n'amagambo. Mariya yari iruhande rwa Yezu yumva ijambo, yahisemo neza. Marita yarimo akorwa nawe ategura, na Aburahamu nawe yakoze ibikorwa, ariko ibikorwa tubikore neza, kuko igikorwa gikozwe neza. Marita akantu kivanzemo no gushaka kuvangirwa, gushaka kwikorera, kwigaragaza, no bikagaragara mu kumurega umuvandimwe we. Ahubwo byose tubihuze, dusabe Nyagasani muri kino gitambo kugira ngo Nyagasani azatugenderere, nk'uko bariya bagabo batatu, bariya bamarayika ba Nyagasani babwiye Aburahamu ngo umwaka utaha uzaba warabonye umwana. Nyagasani natwe atugirire amasezerano. Ndabizi benshi mukeneye amasezerano y'Imana. Nyagasani abagirire amasezerano, nicyo mbasabira.
Imana ibagirire amasezerano, kandi iryo yavuze ritaye muri mwe, n'ibyo mwifuza ko abakorera bibagirirweho. Yubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, niyubahe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nyagasani Yezu nabane namwe. Kandi byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Dominique i Roma. Mwese mbifurije umunsi mwiza.